aho ikibazo giherereye ni hehe? Aho ikibazo giherereye ni ukumenya ngo imvugo ishobora gukoreshwa uyu munsi ni mvugo ki ugereranyije n'imvugo yagombaga kubikoreshwa muri 94 imvugo ikoreshwa muri 2003 ese imvugo tugezeho uyu munsi imeze ite niye mvugo yakoreshwa kugira ngo abantu be kumva ko ubatonetse kuba yuko ikibazo dufite nicyo kumenya kuvuga ibintu mu buryo budatoneka abantu. Icyo kibazo rero turaza no kugarukaho tuvuga byerekeje Perex inshingano n'indi byo. Icyo kibazo kirebana mbere na mbere no kutabogama. Objectivity. Muri ibyo ni kwirinda impuha. Buzi ko ikigo cyacu kirangwa n'impuha cyane kandi ugasanga ziva bikuri byo rero bisaba no kwigisha ipedagogi. Turi ishyirahamwe ryihaye inshingano zo kuvugurura imvugo ikoreshwa muri iki gihe tugerageza guhindura imyumvire y'abanyarwanda muri rusange no kurema umunyapolitiki mushya bijyanye n'ibihe abanyarwanda bagishakisha ukuntu bakwigobotora ingaruka z'itsemba bwoko ryibasiye Abatutsi n'akandi kaga kose igihugu cyaciyemo. Bityo intego kaminuza yacu ni ugushyira imbere umuco w'amahoro, ubworoherane no kubabarirana, tuzirikana ko dusangiye ubunyarwanda. Izi nshingano tukaba twazigeraho binyuze mu kwimakaza ubwisanzure mu bitekerezo byubaka. Ibikorwa bya VPLX bijyanye n'inshingano twihaye bikubiyemo imishinga inyuranye mu rwego rw'itangazamakuru ryigisha uburyo abanyarwanda bakwiyunga nyabyo hashyizwe imbere ibiduhuza. Mu bikorwa by'ingenzi biteganyijwe harimo guhanga ibinyamakuru fatizo byanditse mu Kinyarwanda, mu Cyongereza, mu Gifaransa ndetse no mu Giswahili, gutangiza radio na televiziyo Ijwi ry'Amahoro, gushinga ikigo kaminuza cy'itangazamakuru no gushimangira demokarasi. Birumvikana ko umushinga nk'uyu udashobora gushyirwa mu bikorwa Leta ugize mu ruhare mu kuwushishikariza abaturage no kuwutera inkunga mu nzego zose. Bizasaba kandi ubufatanye bw'intiti n'inzobere mu byerekeye imbonezamubano. Hazakenerwa by'umwihariko inkunga zinyuranye ziturutse mu miryango mpuzamahanga iharanira ubwisanzure mu bitekerezo ndetse n'itangazamakuru bihamye. Abaduteze amatwi mwese turabasuhuje tubahaye ikaza mu kiganiro cyacu cyo kuri uyu wa gatandatu tariki ya 17 Gicurasi umwaka w'2014. Uyu ni wa mwanya VPLX yahariye gusesengura ibibazo byugarije u Rwanda, tukaba turi urugaga rw'abaharanira amahoro n'ubwisanzure mu bitekerezo. Iki kiganiro mwagiteguriwe kandi mugiye kukigezwaho na Jean-Claude Murindahabi afatanyije nanjye Ismail Mbonigaba. Ashinge imizi Rwanda kuzamura ro wabyiwe. Abanyarwanda bafite ayahe mizero y'ibihe bizaza? Iki kibazo kiribazwa muri ibi bihe abantu benshi abanyarwanda n'abanyamahanga barangariye icyo bita indago n'ubuhanuzi, hakiyongeraho za politiki n'ibihuha bijyana nazo, byose bikaba bihahamura abanyarwanda. Ni iki cyihishe inyuma y'izo ndagu n'ubuhanuzi? Mu kanya turaba turi kumwe n'abatumirwa bacu Victor Manege Gakoko, mumenyereye nk'impuguke ya VPLX, akaza kunganirwa na Jean Paul Samputu, umuhanzi w'umunyarwanda umenyerewe mu ndirimbo zamamaza urukundo, kubabarirana no kwiyunga hagati y'abanyarwanda. Reka ariko dutangirire ku ijambo ry'ibanze tugezweho na Jean-Claude Murindahabi. Bimwe mu bigaragara mu makuru yo muri iyi minsi, turasangamo impungenge ku bayobora n'abayoborwa, kwikanga ibikorwa by'ubugizi bwa nabi, kwitana ba mwana mu magambo akarishye ku bakora politiki bishobora kugira ingaruka mbi ku muturage
aka wa mugani uvuga ko ari inzovu zirwaniye ubwatsi ariko uhababarira ubumwe n'ubwiyunge ku baturage basanzwe rubanda rwa giseseka ni ibintu byoroshye kandi hatewe intambwe igaragara muri iki cyo cy'abanyarwanda habaye gusaba imbabazi ku bakoze amabi no gutanga imbabazi ku bayakorewe ikibazo cy'ingutu gisigaye hejuru yo kubanyapolitike dore ko ho n'abatari bafitanye ibibazo usanga batavuga rimwe nta kibazo na kimwe abaturage bazagira mu gihe abanyapolitike bazahatanira imyanya nta uhigitse undi ku ngufu ziciye ku mategeko cyangwa kumucuza ubuzima mu gihe adakijijwe n'amaguru kubeshyana gucengana kuriganya byose abaturage barabibona bakaryumaho kuko ari abana beza cyangwa ku bwayavugo kubuza uko agira agwa neza kubungabunga umutekano itabwa muri yombi by'abakekwaho imigambi mibisha kubunza imitima kw'abaturage kubera urujijo bitewe n'ibivugwa n'ibikorwa abakora politike barangwa n'imvugo n'imyifatire idatanga ihumure rihagije kuba abantu bashobora kwibeshya mu gutandukanya icyatsi n'ururo cyangwa ibi byombi bakabikusanyiriza mu gatebo kamwe babigambiriye cyangwa kubera ubwoba buva ku kwishishanya impuha indagu yewe ngo n'aberetswe ibizaba ibyo byose hari abo bikura umutima bikaza bikubitiraho kwari abibabarijwe n'umukene ukabije aho n'icyizere cyo kuvamo kigenda kiyoyoka ibi ntibivanaho ko hari ababona ko igihugu gitemba amata n'ubuki ibi ni bimwe mu byo usanga biranga umwuka uri mu banyarwanda uvuganye n'abantu hirya no hino usomye ibinyamakuru byo mu rwanda no hanze uteze amatwi amaradiyo yo mu rwa gasabo n'ahandi ndetse ibyo usanga kuri interineti byo ni ibindi bindi iyo uteze amatwi abategetsi ndetse n'abanyotewe no kubugeraho ukumva ko izi mpande zombi ziharabikana wibaza niba igihe kitarageze kugira ngo abasaza b'inararibonye batagendera ku marangamutima bakunda igihugu n'abanyarwanda bose bakwiye kuba bafata ijambo ryatuma haba guca bugufi no gushyira mu gaciro aho guhangana mu magambo akarishya ageretseho gushinjanya ubugome kwitana ba mwana buri wese yereka undi ko ari we kamara ibi bikaba byagira ingaruka yo gutsikira no kugana ku binyuranye n'ubumwe n'ubwiyunge kuri bene kanyarwanda amateka y'igihugu ubwayo akubiyemo amasomo yagafashije abayobora n'abayoborwa gukora neza kurusha abababanjirije cyane cyane kutagwa mu makosa nk'ayo mu bihe byashize umunyarwanda yagira ituze ku mutima abonye abarebana y'ingwe ku munsi wa none bahanye ikiganza bakiyemeza guhatanira imyanya y'ubutegetsi ntawifuriza mugenzi we gukenyuka ninde utazi ububi bw'intambara ninde utazi kwidatoranya kuki hari uwayishoza muri iki gihe cyangwa kuki hari uwahitamo kugundira no kutumva ibyo agawa ibi bikaba byakurura abayishoramo kuko bibwira ko byose ari ugupfa no gupfa hakwiye abagore abakobwa abagabo abasore n'abasaza bose barangwa n'ubupfura bakabwira abagenzwa na kamere muri politiki ngo basigeho bagarurira ituze buri wese nta muntu kamarire kubaho cyakora umuntu kamara aba atambutse abayeho yarinda umwiryane yarinda akarengane yarinda ubusumbane bukabije yakwerekana ko gukunda igihugu ari ugushyira imbere inyungu rusange ese umuturage ategereje iki ku bari ku butegetsi n'abashaka kuwugeraho ko bahangana umwe atuka undi ko bashinjanya umwe yita undi umubisha cyangwa ko bombi bahuriye imbere y'imbaga y'abanyarwanda buri wese agasobanura imishinga myiza bafitiye maze bakihitiramo kuki bitameze gutya muri iki gihe uzasimbura uri ku butegetsi uheshejwe gusa no kwita umwicanyi ubwicayeho cyangwa kwerekana ku buryo bunoze icyo wamurusha uwugezeho ko kandi waba umuyobozi wa bose abemera ideoloji yawe n'abatayemera ufite mu maboko ubutegetsi se we azaburamba hakoresheje uburyo bwo gukusanyiriza hamwe aratabona ibintu nka we mu cyo yita abanzi
iyo umutegetsi abwiye abaturage ko batagomba kuvugana n'umwanzi ariko ntamusobanurire neza uyita umwanzi uwo ari we, urwo rujijo ruzacura iki? Kuki abantu batakwirinda ikusanya rishobora kubyara guhindura abandi nk'uko byagenze mu myaka ya 1994 mu bugizi bwa nabi wo kwitabara ibyitso, ari nabyo byaje kuvamo jenoside yakorewe abatutsi n'ibindi bikorwa by'ubwicanyi ndengakamere? Kuki ayo mateka atakwigisha buri wese gushakira hamwe umuti w'amahoro urambye ku bana bose mu Rwanda? Kuki uharanira ubutegetsi ku munsi wa none atahumuriza abagufite ko nagugeraho atazabigirizaho nkana? Ngo batavuga rumwe na leta, hari abo yita bicanyi bahekuye u Rwanda muri jenoside, aba leta ivuga ko ntacyo yavugana nabo nk'uko ntawigeze avugana n'abanazi bakoreye jenoside abayahudi. Hagati aho se ko nta guhabwa ikiganza n'igice kindi gisigaye cy'abatavuga rumwe nayo kitabarizwa mu bwicanyi? Ninde utaha amashyi ubutegetsi burambutse bushyizeho gahunda yatuma abantu bumvikana kandi binyuze mu nzira y'amahoro nta n'umwe wongeye gukenyuka? Ninde utashima n'abanyapolitiki babuharanira barambutse banyuze mu nzira zitavusha, zidahora, ahubwo zigahumuriza buri wese n'ubwo ufite akagira icyizere ko kugusimburwaho nabo batabona ibintu kimwe bitavuga indoro y'ubuzima bwe? Ubumwe n'ubwiyunge abaturage babugeze kure, aho abategetsi sibo basigaye inyuma. Rwanda igihugu k'imisozi igihumbi, urakoze cyane Jean-Claude. Insanganyamatsiko twayihariye ubwoba buri mu Banyarwanda, ubwo bwoba kenshi bukaba bushingiye ku kintu cy'indagu abantu basigaye barangariyeho, ugasanga abantu basa naho bavuga ngo u Rwanda rugeze wa Ndabaga. Jean-Claude, ese we nkubajije ikibazo, izi ndagu zirimo kuvugwa ngo zamagayane, urasanga abantu basa naho babona isi igiye kuturangirira, weho wumvise ibintu nk'ibi ngibi wabyifata mute? Ni ikibazo buri wese akwiye gutekerezaho. Twibukiranyije ibintu by'indagu ntabwo ari ibintu by'uyu munsi, si ibyo muri iyi minsi, ni ibintu kuva mu bisekuruza byashize. Ibintu by'indagu byagiye bivugwa hato na hato, yewe bigakura n'abantu umutima. Ibyo ni ibintu twavuga ko n'abasokuruza bacu banyuzemo. Njyewe rero ikintu cy'ibanze ngira ngo tuzirikaneho ni ikihe, nuko icy'ingenzi si ukuvuga ngo mu minsi iri imbere hazaba iki n'iki. Icy'ingenzi ni uko abantu imigambi y'ibikorwa byiza hatagira ikihagarika, ahubwo noneho bakanarushaho no gukora kurushaho no gukora byiza kurushaho, kugira ngo niba no mu byaba bikuririzwa bikavugwa ko ari indagu zivuga ibibi, ahubwo noneho bagakora ibikorwa byo gukumira icyo ngicyo kibi gishobora kuba kiri gushyirwa mu ndagu. Ngo w'umugambi muntu wahawe ubwenge kwemera Imana, twemera ko yahawe ubwenge bwo kugira ngo agire isi nziza, niba hari ibibi bishobora kuba akoreshe n'ubwo bwenge kugira ngo arebe uko yabikumira. Ariko Victor, ntago yari ukuvuga yuko natwe turi abana b'ibitambambuga, ariko tuzi yuko uri umuntu udukuriye mu myaka. Ibintu by'indagu n'ubuhanuzi wigeze uhura nabyo mu buzima bwawe? Ismail, ikibazo cyiza cyane. Kuko narahuye nabyo, nakubwira ko ntahuye nabyo, ariko kuba narabyigishijwe cyangwa narabyize, njye nakubwira ko mbizi. Kubera yuko ibyo by'indagu n'ubuhanuzi si mu Rwanda honyine, ntabwo ari muri Afurika honyine,
ni ikibazo kibihugu uko byagiye bikora cyangwa ibyo ko civilisation zagiye zijyaho ahubwo tuvuze kuko ari gusoma urabona ibi by'indagu no kuraguza biri muri Afurika usubiye inyuma mu mateka y'ibindi bihugu wasanga ibyo byarabaye mu kinyejana cya 18 cya 12 cya 19 bikura ryari bikura iyo bihuriranye n'amadini akomeye cyangwa se byitandika mu micungire y'ibihugu tugarutse rero mu Rwanda uravuga uti ko bigarutse nta kuntu bitagaruka iyo igihe ari ibibazo bya politiki cyangwa se birebana n'icyo umuntu yakwita guhindura amatwara muri politiki y'igihugu mu gihugu rero nk'ibi byacu bifite abaturage baba batajutsikiwe cyane kubera ko batashobora kugereranya n'amateka y'ibindi bihugu ukuntu byagiye bitera imbere bakigumira mu byo by'ubuntu yakwita se ko mu bya gakondo mu bya gakondo ariko se Victoire nagira ngo nkubaze ibi bintu by'indagu mu by'ukuri ibi birimo gukoreshwa uyu munsi ngo indagu ngo magana yavuze ibi n'ibi ngo bizaba igihe kiniki mu by'ukuri ni abantu b'abaturage babikoresha ko tuna ahubwo ari abanyapolitiki kandi aribo bizi aho nari kuhagera ikibazo cyababikoresha ikibazo cyabikoresha bigiye kubatungura ni uko nyine nk'abaturage bo mu Rwanda cyangwa se n'abandi muri Afurika nyine aho harimo bemera ibyo bintu kubinyuramo kugira ngo ubibwire abaturage biroroshye kuko bitera ubwoba reka mbaze umutumirwa wacu Jean Paul Samputu uko utanga ubutumwa bwa ukoresheje umuziki impano wahawe n'Imana noneho kandi tuzi ko abantu benshi bakunda gukurikira abantu batanga ubutumwa bw'umuziki ese waba wibwe waba kwahoza utubwira uti ntabwo abantu basa naho bumva ubutumwa bw'urukundo kubabarirana ese kandi bikaba bigaragara yuko batinya ibintu by'indagu waba wumva indagu zibangamira imirimo ukora yo kwigisha abantu reka rwose mbanze kugira ikintu uvuga kuri ibyo bintu by'indagu kuko ni ubuntu wabaranduje biba byiza iyo unyubaza umuntu wabikoze kuraguza iyo umuntu rero uyabikoze yagusubiza neza uko yerejejwe ushize tuganira nakubwiye ibintu byitwa ko abantu barindagiye bagiye mu bakuba iyo ibyo bintu bigiyemo ni ubwami reka mbaze kugira iyo ubupfumu kuragura ni ubwami bwa shitani kuriya shitani agira ubwami bwa shitani haba ubwami bw'imana akaba n'ubwami bwa shitani burya kuragura byose ni ubwami bwa shitani iyo wabugiyemo kandi byaba biba kugira ngo ntibikora birakora rwose kubera ko ubyemera iyo birimo birakora ugakora nabyo ariko ubwo uri mu kibi gusa ukaba uzi ko ubuzima bwawe wahisemo se kibi iyo rero se kibi ari umwami wawe ukamujyaho birakunda ibyo ukoze byose bakunda bigakundanira n'abantu bakora nibyo ariko iyo ushaka kuba umuntu akora ibyiza n'umugore n'ibindi biranga bishaka ngo ukore ikibi gusa ujye hari igihe hari abapfumu bagutegeka kuti ngo ugomba gukora ibyo ugomba gucishiriza ibyo uzakura hariya ariko biba ari ibibi byose kandi kuko ugenda ukora ibibi cyane ube mubi cyane ukagera n'aho utanga amaraso cyangwa ubwica aho ngaho ugenda uzamura urwego rwo hejuru ikindi iroha abantu cyane ujyana n'ubujiji ujyana n'ubujiji rwose ku buryo uvuze ukiva mu kubangamira akazi kajya mbere byarabangamiraga kuko nabigenda birimo ariko aho biriyemo namenye uko ngendeye kuri menya ko hari ibirusha imbaraga kuko iyo ufashe imbaraga na ntuzi y'imana no kugira ngo bigende bivemo nk'uko nasengerwa n'abantu bafite impano abantu bose bari barasengeye byanze ariko ufite impano yo kubigira ukaba niwe wasengeye birakira hanyuma rero ibyo iyo bimaze gukira ubasha kumenya ati noneho ndabibonye hano hari imbaraga ziruta zimukuzi ukirukana hari n'ukuntu ubyirukana ku byatura urabyotera mu kanwa kawe usenga uti
ntambaraga za shitani zizajya ku buzima bwanjye ntambaraga z'abapfumu urazirukana mu masengesho zigakunda kandi zigakora kuko babasha no gufasha umuntu uwabigiyemo wabaye umuntu cakara wanjye ukabimukuramo ukurikije usenze n'amasengesho yabyo abyirukana. Victor, ubu wumva mu by'ukuri niba abanyarwanda basa n'abihebye, dore ko mbese bisa naho abantu benshi babyifashisha, usanga mbese ari uburyo bwo gushyira ubwoba mu banyarwanda. Abanyarwanda rero bakumva yuko isi barangiriyeho, wumva abanyarwanda bagomba guhebera urwaje, nta kindi kintu bakwitabaza kugira ngo bave muri icyo kintu cy'ubwoba? Ismael, reka nshimangira ibyo Jean Paul yaravuze. Ahantu ibyo bintu byo kuraguza n'indagu n'ibindi aho bikorwa cyane cyane aho abaturage ahantu hari ubujiji. Kuva mu bujiji rero biri muri mu nshingano za Leta. Icya mbere tugomba gukora ni ugushyiraho rwose umwete, nk'uko Jean Paul yabivugaga, ibintu bikamaganwa iyo bibonetse. Ariko turabizi ko binavuga ahubwo mu rwihisho. Aha rero hari icyo nkunze kuvuga kitarisanzweho kera n'itangazamakuru. Ibi bintu impamvu bisa nk'aho byafashe ampleur, ntabwo bivuga yuko iyo fenomeni itariho, ahubwo ni uko abanyamakuru nyine basigaye ari benshi, n'iterambere ry'itangazamakuru bikavugwa. Ibiro byo kuvugwa biri no mu muti, nuko bishakira umuti. Rwanda igihugu k'imisozi igihumbi, igitangaza muri Afurika, umutima w'Afurika, mushikachi ibishyimbo bitoki, ifiriti nibyo biryo nyikundira. Turabavandimwe, dore turi kumwe. Japani ni Rwanda, no maru no kuni yamatona de shiko. Ano shimaguni ni bon sushi miso shiro tempura okonomiyaki wadasino daiko butsu. Nagira ngo murebe mwumve ingaruka z'ibintu nk'ibi ngiba bivugwa, hari ababyita ngo bihuha, ariko ku gihugu ibi bintu bigira ingaruka ingana iki? Ku gihugu rero nicyo kibazo. Ibi bibazo buri muntu afite uburenganzira bwo gukunda Imana, ariko kugira Imana cyangwa se no kwemera inshuko za shitani cyangwa no kuyikorera. Ariko aho ikibazo kiri he, niyo ibyo bintu bije gukoreshwa muri politiki. Wowe muyobozi, wowe munyapolitiki, urashaka kubyifashisha ko ubuzi yuko bushi buri mu gihugu kugira ngo wigarurire abantu, ushaka kugera ku nyungu zawe bwite. Aha rero Leta igomba guhaguruka igatandukanya ibikorwa bya Leta n'ibikorwa by'amadini. Jean Claude, umbwire se abaturage bashobora gukora ibibateza imbere bafite ubwoba nk'ubu ngubu? Ni ubwoba bwo gushira, kuko izi ndagu bitirira magayane zivuga yuko ngo hazaba intambara, hagapfa abantu benshi cyane, ngo hagasigara bakengwa, ariko ngo akaba aribo baba mu mahoro. Mu by'ukuri
abantu bumva izi ndagu bashobora gukora ibyabateza imbere. Jean Paul na Victory iki kibazo bakibuzeho neza berekana ko ari ikibazo abantu batafata ku buryo bworoshye kubera ko gishobora kubera inzitizi cyane cyane mu bihugu nka biriya byacu abaturage ushobora gusangamo umubare munini w'abakiri mu bujiji aho bashobora kuvuga bati guhinga ntacyo bikimaze ntacyo duhingira ariko ngewe mu gusubiza ikibazo cyawe ni uko nyine niba abantu badahuguwe ngo bababwire yuko ikizabesho kitabuza yuko uyu munsi umuntu ajya ku kazi agakora umurimo we ngewe mbisubiremo icyangombwa si ukwitsitsa ngo icyo kintu kizaba cyangwa ntikizaba icyangombwa ni uko abantu bakomeza bakaba abantu baharanira ibikorwa bibateza imbere uko byagenda uko ariko kose naho bavuga ngo isi izashira muri yuko hari igihe iyo abantu babonaga ku isi yose byagiye biba abantu babona tugiye kugera mu mwaka aho haza nk'amazeru nk'atatu akurikiranye abantu bati cya gihe cyavuzwe kera ubanza kigeze umunsi w'interuka rero umunsi w'interuka ibyo bintu ntabwo bikwiye gutesha abantu igihe nta nubwo abantu bakwiye kujya hariya ngo bajye impaka zo kuvuga ngo ese bizaba cyangwa ntibizaba reka da abantu bagomba kujijukirwa ko bagomba gukomeza gukora ibikorwa bibateza imbere guharanira icyiza guharanira ko buri wese yazamuka guharanira ko buri wese yagira uburenganzira bwe ntabwo ari igihe cyo kugira ngo abantu bipfumbate bifate bapfubyi ngo bavuge ngo ibintu byarahanuwe n'ibishake uko byavuzwe n'ibishake njyewe navuga ngo n'ibishake nta nubwo navuga ngo igihe hantu ibintu bibi abantu bakagombye numva bakagombye gukoresha uko bashoboye kugira ngo babikumire niba bagakoresha ubwenge bwabo kugira ngo babikumire niba hahanurwa ibibi kandi numva akenshi uzasanga n'ibyo bintu by'ubuhanuzi nubwo ngiye ntabwo nashingira mvuga ngo nibyo uzasanga hari n'igihe bongeraho ngo nyamara abantu ntibakora neza mo ikibazo rero uburyo gikomeye mu Rwanda hari umuntu ukunze kwandika do murambwira icyo mubitekerezaho nyuma umuntu ukunze kwandika kuri Facebook yitwa Murorunkwere Mary amaze kubikirangira rwose ku mbuga mpuzambaga yanditse amagambo ati birantangaza kumva ko hagiye kuba intambara maze amaraso menshi akameneka ugasanga bose bamwe rwose barabiha impundu harya ahazameneka y'ibikoko sa ya bene wanyu arakomeza ati maze kubona ko politiki rimwe na rimwe itwara ubwenge abayirimo maze rero kubera intambara z'iwacu zibasira amoko ibyo biramenyerewe uyu Murorunkwere yongeraho ati ubushize hamenetse abatutsi ngaho nimwibwire namwe abatahiwe ibyo bintu ubyo nyine ubwo yari ahereye kuri ziriya izo ndagu z'amagare ndetse zivuga ko abantu bagiye gushira mu Rwanda ibyo bintu murabitekerezaho iki ikerekana ko abanyarwanda aho tugeze nibura ibintu by'indagu umuntu nibura atuma abona abanyarwanda aho ko bameze kuki umuntu asora ikintu abantu bagacika bakagira ubwoba ugasanga ntapfa agahita bemera ko bimeze gutyo kandi wenda atari nabyo niki cyemeza ko ibyo bintu biba ari ibyo ku ijana ku ijana kuki umuntu atashungura ngo menye kuko abantu bose bambwirwa byinshi kuki udashobora gushungura ngo n'umuntu ku giti kiwe agira amajwi menshi ntabwo urabona wowe iyo uryamye cyangwa ushaka gutekereza amajwi uri kubwira ngo kora iki byangahe cyangwa hakuhitamo uhitamo icyiza ubu ugomba guhitamo izo ndagu ngo ni inzuzi ibyo ni ibyerekana aho tugeze ibyo birekana ko abanyarwanda tukiri injiji ikintu gisigaye rero ni ukujijura abanyarwanda tugashyira ingufu ku bintu byajijura abanyarwanda nimba abenshi babyemeye bakabifataho ukuri ugasanga bamwe batareka no bava no mu byabo bagombye gukora kuko bumvise ngo indagu zabo hawe ngewe ubushize narakubwiye nanjye uyu munsi ndaza kukubwira ibyanjye ariko si indagu noneho ndavuga ubuhanuzi ndi buhanure nanjye kandi ibyanjye nanjye kuki ujya kwemera ibyamagana noneho uze kwemera ibyanjye niturangiza nanjye ndaza kubabwira n'amahugu ugiye mpanure noneho nanjye kugira ngo muzamwumve sorayiza akuvuga ibintu nawe ndavuga ibyiza yenda hantu ibyiza kandi biri byo
icyo umuntu yumva muri ubu butumwa nuko uba wumva mbese busa naho buba buhagara buhamagarira abantu gutyaza imipanga bityo ntabwoye ntabwo bahamagarira abantu bahamagarira abantu ibisanzwe biri mu mitima yabo ni ibisanzwe biri mu mitima yabo niko ubuhito ubwo bituma umuntu amenye naho uko bameze none nta n'amasomo ya jenoside babonye abantu ni ibibazo ibibazo dukurikije amateka y'isi ko nabwiye ko n'uwo bihugu byateye imbere mu gihe cy'ikinyejana cya 18 cya 14 cya 18 cya 14 gitangira cya 19 ibyo bibazo byari bihari ibyo nabwiye mu kanya navugaga nti leta igomba kubyitaho ikabireba kuko ariko twibagize yuko byagiye binacika ariko nanone biracyahari ariko byataye ingufu kubera ko siyanse zagiye zitera imbere bivuze siyanse rero ugaruramo abanyabwenge aho tuvuze tuti mu Rwanda niko byagarutse ugasanga abaturage ugasaba koko barasa nk'aho babyemera kubera ko ntacyahindutse mu nyigisho zo kugira ngo ibyo bintu biveho harimo n'ikindi kibazo u Rwanda rufite ubungubu ese aba banyabwenge b'abanyarwanda bari he kugira ngo bakumire ibyo bintu berekana aho kuri kuri mu byo bise ahangaha bafite ikibazo rero mu banyabwenge bacu icyo kibazo kirakomeye koko ariko koko hari nk'uko nari mbasomeye ubutumwa bw'uriya muntu wa mbere hari undi wamwandikiye amusubiza ati no witwa Marc Sano yasubije umururu nkwere agira ati ibibazo bikwiye gukemurwa mu nzira y'amahoro Madame Mururu Nkwere Mary niba waba ufite uburyo uvugana n'abibukuru wabagira inama yo kudakusanyiriza hamwe abafite ibyo bagaye ubutegetsi bose ngo bitwa abanzi ahubwo abategetsi bari bakwiye kuvugana na opposition nibura igice kidafatwa nk'abanzi keretse niba ubutegetsi bwemeza ko ababunenga bose bari hanze y'u Rwanda ari abanzi mbese nk'uko kera hari abiswe ngo inyangarwanda rwose yaba ari amakosa akomeye no kugwa mu mavuti nk'ay'ubutegetsi bwa mbere ya 94 Boku wa Nihonjin Kwese turumwe Sona koto kakenai Boku tachi wa kyodai Turamarasame Kono uta ga kimi no moto e ibigambo by'ibihuha n'izo ndagune n'ubuhanuzi ahanini bigusha abaturage binjije mu mutego bikaba byabohereza mu bikorwa bibi byo ngibyo nta gushidikanya ko kandi biba bikoreshwa n'abanyapolitiki ahangaha rero nagira ngo mbabaze nti ese uyu mutego abaturage bashobora kugwamo leta yo ntabwo ishobora kugwamo Ismail nari nasabye ijambo kugira ngo ngaruke ku byo Jean Claude yaravuze yerekeranye cyane cyane no gukora ibyiza kuko bifite aho biganisha byatuma twese tugusha ku kintu kizima ariko twibuke yuko icyiza se wagikora ute cyangwa se icyiza se cyaruta guharanira amahoro ni gihe icyiza n'igishobora gukora nta mahoro ahari icyiza n'igishobora gukora nta rukundo ruhari bimwe Jean Paul yavuga akabazo rero dufite n'akaga cyangwa se uko umuntu yabivuga kundi nuko ngarutse ku Ismail mu biganiro byo twavuze ni iyihe mvugo ubu ngubu nziza igeneye abanyarwanda banyuze mu bibazo bya jenoside jenoside yatewe n'ibibazo bya politiki ni iyihe mvugo nziza usibye gushyira imbere imvugo igusha iteka ku mahoro ikaba
byaba byadusaba byavuga yuko ari ibyo umuntu yavuga ati denominator nicyo kibanze none ibintu bigashamikiraho ibindi bihora bigaruka ntabwo ahanini ntabwo bigamije guhamura abaturage bigamije guhungabanya inzego za leta icyo kintu icyo cya mbere niyo mpamvu rero leta nayo igomba kwimenya hakiri kare igasa nkaho yirwanaho bigabanyije rwose bigamije rwose guhungabanya inzego za leta kuko leta ibiguye ibyifashemo nabi ibyo bavuga ijyana nabyo ariko iki gihugu byeri bimeye ko bimeze gutyo bamwe namwe mubyemera ko ibyo bintu bifite imbaraga ibyo bintu Jean Paul Duhan ntabwo twahakana imbaraga biba bifite kuko tuzi efe bishobora kugera ku muturage uwo muturage aramutse ashowe mu bikorwa bibi akabigenderaho ngira ngo ntago ntagiye gishize tumaze n'ubu ngubu turimo gukurikirana iby'imanza z'abantu batari abaturage meme babiguyemo babwiwe yuko hari indagu zavuze zitya zivuga zityo barigendamo ese ukeka yuko bitari bigeze mu rwego rwo hejuru no kuvuga ngo rero aho leta n'uvuga ngo ubuyobozi bw'igihugu ahubwo butegerezwaho gukora iki reka akantu ashaka ntabwo turavuga twese rimwe turavuga bimwe kuko umucuruzi niba agiye mu ndago aragenda byikorebye nk'uko yajya gusenga cyangwa se nuko yasenga wenyine mu cyumba ntabwo umucuruzi ngo azanywe abijyane ku mbuga umunyapolitike niwe mubi noneho umubi cyane niwe none n'umunyapolitike noneho uri umuyobozi wemera ibyo bintu akabikoresha niyo mpamvu tuvuga ni leta igomba kwirwanaho ikamenya abo bantu banyapolitike cyangwa abayobozi bakoresha ibyo bintu mu nyungu zabo sinumva izo nyungu aho ziri icyo tutumvikanaho ni uko mwumva ngo hari inyungu inyungu ni izi ko ari nk'uko urimbuka umuntu wese wakoresheje ibyo bintu muzi uko bagiye bavaho bose abo bagiye bose b'amabutu bande bavuyeho na noneho hari ahantu numvise tutabyumvise kimwe amvete ntabwo ari uko bano bantu aba banyapolitike barimo gukoresha iby'indago bo barimo kujya kuzishaka aho zanditse wumvise mwumva aho bitandukaniye hari abajya kuraguza hakaba n'abifashisha izo ndago za kera kugira ngo basaze umuturage murumva hano basaze n'ubutegetsi umunyapolitike witwaje icyo kintu arasa naho abwira abantu ngo baryamire amajanja no bazakore ku buryo bari bo barokoka uzarokoka yenda n'uzaba yisha abandi nibyo natekereza ariko rero bikagera none gifite mfite mvuga ntange icyo nakorere icyangombwa nimba ubyumvise uhita ukarabaye ndakubunze ndagiye ntabwo ariko bikora uhita ubyirukana niyo baba bavuze ngo hazabi hita wowe ubikuraho uvuga ko bitazaba usaba imana ikubyirukana ariko ibyo byabihagarika ubuyobozi bw'igihugu bwabikora mu buryo bwo gutambutsa za mesaje ziri clear nibyo navuga nti ubutegetsi buramutse buguye mu mutego bwakora ibyo bita la chasse aux sorcières par exemple bavuga ati abantu bakora ibyo bintu ni abanzi b'igihugu ababivuga noneho bagatangira bakaramasa ukabona bashyize abantu benshi muri gereza rimwe na rimwe hazamo no kubekerana bakavuga ngo uriya muntu ngo niwe ngo ubivuga wenda ibyo rero ubundi nk'ubu ngubu polisi yagombye gutahura nk'abantu babikwirakwiza kuri interineti cyakora simbibona gutya icyo dore icyo mbona ko iyo ngiyo ari politiki ikorwa n'abantu nyine barwanya ubutegetsi bakoresha ibihuha bakoresha ibyo bintu by'indago n'ibiki byose bagakoresha n'amagambo no gutera ubwoba ibyo ni ibintu biriho hari intambara zirwanywa kwinshi ubwo ahubwo ngiye icyo nakubwira njyewe nanga kandi kiri mu bwoba ni iki twakora kugira ngo ubwoba buve mu bantu nk'uko Victor yigeze kubitubwira ntabwo ibintu nk'ibi ngibi biba mu bihugu nk'ibi ngibi bikennye by'iwacu byonyine no mu bihugu bikomeye rwose bibaho ikinyamakuru Le Monde kiratangaza ko igisirikare cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika kimaze gufata ingamba
zo gutabara abaturage igihe igihugu cyaba gitewe n'ibikoko byitwa zombi meze ni nkaho ari abantu bapfuye baba bazutse bagatangira kuza barya bo basanze ku isi. Urumva yuko aba bazungu nabo ibihugu byateye imbere ikintu nk'icyo ngicyo kiraza kigakubita abantu bakavuga ati ubwo bukabica bati turashize. Uburyo Leta Zunze Ubumwe za Amerika ni Minisiteri y'Ingabo ntawe kugira ngo ihumurize abaturage babivuze ite yavuze iti twebwe dufite ingamba zikomeye twafashe zo kuba twahangana n'izo zombi. Ndagira ngo mwunganire nongereho Ismail kuri icyo kintu wari uvuze cy'uko n'Abanyamerika hari ibyo babona nyine bijya gusa n'inda noneho bakagira uko batekereza babikumira. Hari n'izindi nyandiko muri iyi minsi ntabwo none hari muri iri hugu bikene zavuye zavugaga yuko hashobora kuzaba intambara ya gatatu y'isi ko kandi ishobora kuzava kuri iriya midugararo no gushyamirana muri kiriya gihugu cya Ukraine. Ugasanga hari n'abantu bitwa ku bajijutse nyine bamwe babyemera abandi batabyemera, ariko njyewe niho hatuma nongera kuba nagarura igitekerezo cyo kugira ngo tugire icyo tucunguranaho ni icy'uko niba dufashe nk'urwo rugero rwa biriya byo muri Ukraine, niba hari abavuga ngo hashobora kuza intambara ya gatatu y'isi bikitwa wenda ko ari indagu, kuri njye ikibanze ni iki? Ikibanze ahubwo ni uko abantu bareba uko bayikumira kuko iyo ntambara atari nziza, bakareba icyakorwa kugira ngo abantu batagurirwa n'ayo makuba. Njye numva icyo ngicyo ari cyo cyiza, kubera ko nanone iyo bibiswa gutyo byaba byitwa indagu, byaba byitwa yuko ari isesengura ry'ingaruka zishobora kuva mu kintu nka kiriya, ikibanze ni uko abantu bakoresha ubwenge bwabo n'ubushishozi. Urakoze cyane Jean Claude, gukumira icyo kintu, gukumira ibyo bintu by'ibihuha n'indagu ntabwo ari icyemezo gifatwa n'umuntu ku giti cye. Niho nyine ndimo kuvuga nti inzego z'ubutegetsi zigomba gufata ingamba. Izo ngamba nta nubwo zagombye kuba zigoye, ni bya bindi tumaze iminsi duhamagarira abantu gukoresha imvugo nziza, ugakora imvugo ihumuriza rubanda bose ahasigaye bakishyira mu mutuzo. Nibyo ngibyo arashaka kuvuga. Twe gukoresha amagambo akomeye cyane ingamba sajya politiki biravuga kimwe. Ikibazo dufite cyangwa inshingano ya Leta ni uguhumuriza abaturage iyo byaba byo bitaba byo. Byaba byo ndetse ikabwira iti ndahari ndabarengera. Icya kabiri, impamvu rero bigaruka icyo twumveze dusa nkaho twumvikanyeho, ibi bintu biranyura mu baturage ariko birashaka guhungabanya Leta. Tubyumvikane noneho rero ikigaruka ni iki? Niba Leta izi yuko bariho bakoresha abaturage bafashwa mu gihe cya nyuma ya Jenoside, donc bagifite traumatisme, donc sosiyete ikiri vulnerable, ugomba noneho gusubizaho iyo mvugo buri gihe ubabwira uti ndahari kandi nzi yuko bariho babakoresha cyangwa se bashobora kubakoresha. Akandi rero kazi ka gatatu murazanamo ni kakane navuze, mwebwe banyabwenge b'abanyarwanda mugomba kubaka igihugu cyanyu, mugomba kurengera aho aba bakomoka, mugomba kuba ari kurengera kubo mwakomotseho muri hehe, mwunganire Leta kuko ntabwo ari porogaramu koko y'umuntu umwe cyangwa se iki. Leta nayo ikeneye abayunganira bakoresha imvugo igusha ku mahoro no kuzana apesima mu baturage. Usamura ro wabyibuye
ndabashimiye rero mwese mwese abo turi kumwe mpereye ku batumirwa bacu Jean Paul Samputu nibutse ko uri mu Bwongereza I Londres ukaba uri umuhanzi uzwi wamamaye mu ndirimbo zihamagarira abantu ubwiyunge amahoro n'urukundo ndagushimiye kandi nawe Victor Manege Gakoko uri impuguke ya ZPRX nawe mugenzi wanjye Jean-Claude uri I Paris mu Bufaransa namwe abatwumva mwese mwese nkaba mbararikiye ikiganiro cyacu cy'icyumweru gitaha Shut up.